umubare w'abagore bakora ishoramari mu mishinga migaru ukiri muto, umubare w'abagore bakorana n'amabanki ukiri muke, umubare w'abana b'abakobwa bata ishuri n'imirimo myinshi ikorwa n'abagore ariko ntihabwa agaciro, ni ingingo zashingiweho n'abagize ihuriro ry'abagore bari mu nteko ishinga amategeko mu kugaragaza ko mu kwimakaza ihame ry'uburinganire hakiri byinshi byo gukorwa, ubwo bari bari mu biganiro by'iminsi ibiri byiga kuri iyi gahunda. Uyu n'Honorable Mbikeshimana Chantali, umudepite mu nteko ishinga amategeko, akaba na perezida w'ihuriro ry'abanyarwanda kazi bari mu nteko ishinga amategeko FFLP. Mu byukuri twavuga natanga urugero nkaho imirimo y'abagore iyo twita unpaid care work ni myinshi ariko idahabwa agaciro. Iyo rero tureba tugasanga iyo mirimo umugore akora kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ariko ntihabwa agaciro, twumva hakirimo icyo kubera ko tutaragaragarizwa umushahara fatizo umuntu ashobora kugenderaho kugira ngo tubashe guha agaciro ya mirimo umugore akora ya buri munsi idahabwa agaciro. Ibi kandi abihurizaho na presidente w'umutwe w'abadepite Honorable Donatira Mukabarisa, nawe uhamya ko muri gahunda yo kwimakaza ihame ry'uburinganire hakiri urugendo, agatanga urugero nko mu kurandura umubare w'abana b'abakobwa bacikiri za mashuri, akavuga ko ibi biganira ari iby'agaciro kuko ariho havugutirwa umuti w'icyakorwa. Ariko rero nubwo ingamba zihari hakaba hari na byinshi twishimira ko byagezweho, urebye aho twavuye naho tugeze ibyo gukora biracyari byinshi. Hashingiwe ku nzitizi kigaragara ndetse n'icyuho mu birebana n'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu iterambere ry'ingo n'iterambere ry'igihugu. Natanga ingero nkeya mu rwego rw'ubukungu, umubare w'abagore bakora imirimo yo mu rugo idahemberwa uracyari hejuru, umubare w'abagore bari mu bucuruzi bunini n'ishoramari uracyari hasi ugereranyije n'uw'abagabo, ubukene bwibasira cyane cyane ingo ziyobowe n'abagore ugereranyije n'iziyobowe n'abagabo, umubare w'abagore bitabira ibigo by'imari cyangwa bakoresha products zitangwa n'amabanki uracyari hasi ugereranyije n'uw'abagabo, n'ibindi byinshi bigenda bigaragazwa n'ubushakashatsi bunyuranye. Indi nzitizi inakomeye ni umubare w'abakobwa bacikirisha amashuri ukomeje kwiyongera kubera ihohoterwa n'inda baterwa imburagihe, kandi aribo bakagombye kuba biga amashuri atuma bagira uruhare rugaragara mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu cyacu. Umwanya nk'uyu rero wari uw'agaciro gakomeye kuko udufasha gukora isuzuma tukareba ibyo tumaze kugeraho, tukareba ibibazo bitandukanye bigihari tunibaza ngo twebwe nk'abagize inteko ishinga amategeko twakora iki. Mu Rwanda politike y'uburinganire hagati y'abagore n'abagabo imaze imyaka 18 kuko yatowe n'inama y'abaminisitiri yo mu kwezi kwa 12 mu 2023, gusa kugeza uyu munsi hari benshi bavuga ko yubahirijwe mu nzego za leta gusa, nkaho usanga abagore bagize 61% by'inteko nshinga amategeko umutwe w'abadepite na 39% muri sena. Ariko ntisiba kunengwa na benshi uburyo ikiri ku kigero cyo hasi mu rwego rw'abikorera. Pierre Sinzagayimana, Radio TV 10.